akaza atanye nk'amata cyangwa utundi tuntu agahita hitira mu cyumba cy'umubyeyi we akaba ari habijyana aziko nari ntwite n'abantu nababariye cyane komera atari byo kandi nawe urabyemera ndabyemera nari urumva nari narihambi kwihambi ariko kwihambira nyabuneka tubyumve kimwe ntabwo ntegetse ngo tubyumve abyumve nkuko mbyumva ariko kwihambira kuzagukomeretsa umutima mbisubiremo kwihambira kuzagucisha umutwe kwihambira kuzakwangiriza hazaza uko kwihambira nago nkwemera ati nago nkwemera ndabyemera mbyemeye nyuma finally none nkajya mwumva kuri telefone bavugana bavugana kuri telefone babipanga ureke za message none nabongiye hari n'abantu bene wabo bampakanye izo message narazikore screenshot nimba ntabwo nakoze screenshot na abakunzi ba Gorogota TV twongeye kubaramutsa abandi tubasuhuza kubera ko turi ku migabane itandukanye uwo mureba imbere yanyu ni Bishop Brigitte nagasanzwe ni inshuti yanyu umukunzi wanyu turabashuhuje rero amahoro y'Imana nabane namwe aka kanya rero reka tubanze tubasabira umugisha kuko ijambo ry'Imana niko rivuga ngo tuzaheshe umugisha kuko turabahesha bo umugisha Imana ishoboye byose nta na kimwe kinaniye turagushimye witwa Ndiho tugushimiye ubutware bwawe tugushimiye ubushobozi bwawe tugushimiye ko wera kandi ukiranuka tugushimiye muri byose tugire neza kandi ugire neza n'abadukurikirana n'abazadukurikirana mu izina rya Yesu Kristo Amen. Nkuko musanzwe mubizi ko Gorogota iba mu bice bitandukanye harimo imiryango harimo iyobokamana ryo vuga butumwa cyangwa se ubuhamya harimo no kuba tubasha kuba twagera ku muntu babaye tukamusurisha ubugwa neza n'icyo dufite aho rero hose ntabwo waburamo ndetse n'undi wese afite ubuhamya yumva yageza ku bantu bukubaka sosiyete yajya areba kuri iyo nimero ibiri ku kiganiro akayihamagara akayisaba kuba yaza gutanga ubwo buhamya kugira ngo bugire abo bwubaka uyu munsi rero turi mu gice cy'ubuhamya bujyanye n'imiryango niyo mpamvu imbere ya kamera mura dufite umutumirwa mwiza cyane turakwegeje mu izina rya Yesu tugusuza amakuru meza cyane turakwishimiye kuri Gorogota yakoze ariko uri mwiza ako kantu ndumva nkanejeje urakoze cyane hari umuntu ubaho ngo ntagire umubwira ko ari mwiza ibyo bintu ko numva bikabijera mwabantu mwe mujye mubwira abantu ko ari beza kuko bisa n'umutima nukuri pe akabaho yabaranashatse ngo akaba atarumva umugabo we amubwira ngo uri mwiza ibyo bintu ni bibi cyane abagabo nibajye babwira abagore ko ari beza kuko iyo ajya gufata icyemezo cyo kubana nawe nuko aba yaramubonaga mu bwo bwiza yagira mu rugo kandi ntiyongeye kumwangura mwiza yego ariko bitwaye nanjye mbasengeye uradusengera nta kibazo ariko mwabagabo mwe mujye mubwira abagore banyu ko ari beza n'abagore babwira abagabo babo ko ari beza ni magirirane ubwo wifuje kudusengera reka tuzoga umwanya ahubwo wowe udusengeye none turimo gusoza ikiganiro kugira ngo natwe tugirirwe umugisha n'Imana tuba tubikeneye abari imbere rero ya kamera ya Gorogota bifuje kumenya ninde uyu munsi batuzaniye mutumirwa yitwa nde se veye bas nitwa abantu banzi kuri Laila abantu dukora nabo tubana mu minsi buzima bwa buri munsi banzi kuri Laila hanyuma ku bantu bakoresha imbuga nkoranyambaga TikTok banzi kuri Kilad banzi kuri Kilad ubundi amazina yanjye asanzwe y'ababyeyi ni Mukantagara Immaculée Laila ryajeho nyuma amajije guhindura imyemerere
Yego. Ubwo tutarajya kure imyemerere ya mbere yari iyi? Mbere nari umukristo nza guhindura njya muri Isilamu. Mbu umusilamu kazi ariko n'ubu ntabwo ndeba ku idini cyane na imyemerere yose ndayemera. Imyemerere yose ndayemera. Ntabwo ndeba ngo aba ni abasilamu aba ni abakristo, twese dupfa kuba duhurira ku Mana imwe. Yego. Ariko sinjya nibaza ukuntu umuntu biza agahita ahindura imyemerere, ubwo we byaje bite? Uba wabikunze, hari akantu kagukurura. Buriya kugira ngo umuntu afate icyemezo cyangwa se umwanzuro wo kugira ibyo ahindura, akavuga ati mpinduye ibi, mvuye muri ibi, ngiye muri biriya, hari ikintu kiba cyagukuruye. Cyagukuruye muri ibyo ugiyemo, hari ikintu kiba cyagukuruye. Wowe wakuruwe ni? Njye nakuruye we ni neza n'urukundo bagira, nabonye urukundo bagira, ibyo nabyo nandi ngira ngo ni pati, nabyo bisa nk'amateka nabyo kuko ni long story. Umwana twiganaga yari yapfushije mama we. Yapfusha mama we turamutabara. Yari umusilamu, tubona urukundo abasilamu bagira, tubona mbese numva ndabikunze. Ibyo nibyo byankuruye. Bagenzi banjye banyamadini bakristu mwabyumvishe ibituma abakristu bagenda, mwabyumvishe. Narababwiye ngo mugwize urukundo, mugwize gufashanya, mugwize gukundana. Kandi koko nibyo, kuko umuntu mu kibazo akeneye ukimukuramo, umuntu akeneye umuba hafi. Niyo mpamvu rero tugombye kugwiza ibikorwa byinshi kurenza uko twirirwa mu butayu dusenga. Nibyo kuko no kwinjira mu butayu bagasenga nabyo numva nabyo ari ubufasha bunakomeye cyane. Buriya inkunga y'isengesho iruta byose, kuko ushobora kunsabira isengesho ati Mana ha umugisha uriya mukobwa cyangwa se uriya mubyeyi, Imana ikampa ibirenze ibyo wari kumpa, kubera ko wansabiye umugisha Imana impa umugisha urenze kuko wowe wari kumpa nk'umuntu, Imana igahita impa ibirengeje ibyo kuko ari Imana. Harengaho ibikorwa noneho bigakomera. Bigakomera nabyo babikore, ntabwo gusenga gusa. Navuga ko birahagije ariko ubifitiye ubushobozi nabwo fasha umuntu. Watubwiye CV yawe ariko ntabwo wigeze ugera ku ntuza babyita irangamimerere harya. Niwe uri mariye cyangwa utari mariye? Okay, reka byaka kanya icyo kibazo singisubiza. Uramenye udakora ikosa. Ahangaha ushobora kubona navuze ngo uri mwiza, ugasanga hari umuntu uvuze ngo ariko rero ubu nshobora kumwibariza izina, ugasanga ni madamu afite umugabo akaba ateye ibuye ahantu ridatereka. Wabwiye aba bantu ukabakuramo ibintu byo kujijinganya hatagira uza kukubaza nimugoroba ati ko nagukunze? Muri iyi minsi ndi kugerageza kujya kure cyane y'ubuzima bw'aka kanya ndimo, kubera ko hari impamvu. Ubuzima urimo se buteye ikibazo? Ntabwo buteye ikibazo, nta kibazo biteye, gusa hari impamvu ntari kugerageza gushyira hanze ubuzima bwanjye bw'aka kanya. Oya, ibyo byo nta muntu ujya wishimira gushyira ubuzima bwe hanze, ariko nk'ubu ngewe nshaka kubabwira ngo ndi married, I'm single, bintu nk'ibyo ni ibintu biri simple. Oh, okay, icyo kibazo ni cyiza ariko reka singisubize. Abatwumva rero mwihangane, yanze kuvuga aho uko bimeze. Status yanjye reka yayibitse ubwo afite impamvu. Okay, turakwishimiye rero nk'uko twatangiye tubikubwira, turajya ngo tugezeho ikiri ku mutima wawe aka kanya. Ndishimye cyane, nishimiye kongera kugaragara imbere ya kamera nganira n'abanyarwanda. Burya iyo uri imbere ya kamera gutya kabone nubwo hari ubutari kumwe n'abantu gutya, ariko iyo uri kuvuga uri gutanga message abantu, hari abantu benshi ifasha, biba bisa nkaho uri muganira nabo. Ndongerero ndishimye kandi Imana idushyigikire iduhe umugisha kubwo iki kiganiro tugiye gukora. Kuri twe bitubera umugisha no kubacyumva bibabera umugisha. Yego. Twagiye kuri cano imwe dusangaho ubuhamya bwawe bujyanye no kuvuga icyo gihe bavuga ku bintu byitwa kwihambira
ku mugabo wavugaga ko wihambire mu buryo bukomeye turagira ngo icyo kintu rero ugisangize abakunzi ba Gorogota kuko uyu munsi wa none hari uwihambiriye uyu munsi wa none hari uwo byananiye ugire muri make ikintu wababwira nibe wowe ukihambiriye cyangwa se utihambiriye murakoze cyane na ku bintu bijyanye ni ubuzima bw'urugo koko nabivuzeho nabitanzeho ikiganiro kuri cano imwe ngira ngo ni naho banza mushobora kuba mwakuye mwambonye namwe ariko kwihambira ko ntabwo mbyemera reka mbivuge nifashije microphone kwihambira ntabwo mbyemera ariko haraho ndibuze kugira icyo mbivugaho abantu ntibumve ko mvuguruje ibyo navuze ko ntabyemera umuntu ushobora kwihambira yego ku buryo bumwe urugo habamo ibintu byinshi harimo amaparametre menshi ugasanga umugabo akora tutu ariko umugabo ari n'umunyamafutida menshi cyangwa se n'umugore abagabo ntibanyumve nabi ngo bagire ngo nibo nibasiye oya n'abagore ashobora kuba ari umunyamafuti cyane bikabije mafuti menshi ariko byagera mu buzima bw'urukundo byagera mu buzima bw'imyubakire ukabona ko uwo muntu ni umuntu muzima kuriya umuntu numva ko utakwihambiraho ni wa wundi ubona ko nta rukundo afite nta marangamutima gufitiye nta mpuhwe agufitiye no mu zindi nshingano z'urugo nta kintu abirebaho uwo muntu rwose kumwihambiraho ubumeze nk'urimo wizirika ku rwembe kandi urwembe yurufasheho cyane ruragukata niho hahandi ugenda ubona ukabona ingo zashwenyutse ukabona kandi zigashwenyuka mu buryo bubi abantu bicanye rero kwihambira navuze nti ko ntemera ni bwa buryo bwo kuba uri muri toxic relationship cyangwa muri toxic marriage ugakomeza muri uwo murongo ugakomeza muri urwo rugo ugakubitwa bimwe bya kera ababyeyi bacu ba kera wasangaga yabyutse yabyimbagatanye mu maso umubaza ngo byagenze gute ngo nagonganye n'igikuta nijoro akabeshya umuntu wana kamufashije yenda muri ubwo buryo ngo yagonganye n'igikuta baraye bamuhondagura baraye bamukubita iyo ni uburozi ubwo ni uburozi bumeze nk'uri mu ikara y'amavuta uri kwikaranga rero ibyo simbyemera ntihazagire umuntu n'umwe ubindenganyiriza ko ntabyemera muri ubwo buryo ntabwo kwihambira mbyemera hanyuma se wowe wananirwa kubyemera ute kandi yenda ubwo buzima wowe utabuzi ngo wumve igikomere cyabwo uburyo umuntu ibyo atemera n'ibyo yanyuzemo wowe se wabibwiwe n'iki ko utabyemera urakoze cyane umbajije ikibazo kiri butume nongera kwinjira mu buzima bwanjye nubwo kenshi nkunda kubikwepa ariko reka mbivugeho ibyo impamvu mbivugaho ko ntabyemera nuko nabikoze narihambiriye arihambiriye ya narihambiriye ntibya bisa nkaho birankomeretsa nibyo nabwiraga abantu iyo wiziritse ku bintu cyane biragukomeretsa bikaba byagira yenda bishobora kuba byarankomerekeje yenda bigasanga jyewe mfite umutima ukomeye ntibimpungabanye cyane ariko narihambiriye mu gihe cy'imyaka itanu ariko bigera igihe mba ndihambura ubu warihambuye narihambuye bajya bavuga ngo nimbivuga gutya abantu bari kunyumva abadamu bari kunyumva cyangwa se abagabo bari kunyumva nyaboneka ntimunyumve nabi ntabwo ndimo iki mvuze ntimubifate ko ndimo ngumura abantu ngo nibasenye nibagire gute abantu babona ko urimo kubagumura urimo kwigisha kugira abantu bave mu ngo zabo ntabwo aricyo nshatse kuvuga niyo mpamvu mbiseguyeho mbere y'igihe ntibanyumve nabi ntabwo ndimo ngumura abantu ngo
bave mu ngo basenye ingo kuko gusenya urugo ubusenya umuryango gusenya umuryango ubusenya igihugu sibyo ntabwo rero ndi nyangabirama bigezaho kuko ko nakwifuza ko igihugu gisenyuka icyo nshaka kuvuga nuko nanone nacyo hariho biri bufashe umwa muryango biri bunafashe igihugu kuko turambiwe guhora twumva inkuru ngo abantu bicanye ngo umugabo yishe umugore ngo umugore yishe umugabo ariko ni inkuru nto ntari butindeho ndi bubahe y'ubuzima bwanjye bw'uko nihambiriye iyo foto iri butume iri bubahe uburyo ki ntemeramo ko kwihambira hari ukugerageza abagore reka mbasaba ikintu ntiwumve mvuga gutya ngo kwihambira simbyemera ngo ntiwihambire ngo uhite utangira ngo wisaze mu rugo utangire urire ku tuntu duto tw'amafuti utangire wumve ko ugomba gusenya urugo cyangwa we mugabo ngo wumve ko ugomba gusenya urugo kuko wumvishe ko hari uwihambuye uvuga ngo reka nanjye nihambure uburyo nihambuyemo bitandukanye n'ubwo wakwihamburamo ubuzima nabayemo butandukanyemo n'ubwo urimo bajya bavuga ngo umuntu ngutarambaye ntabwo ngembe ngutarisanze mu nkweto nk'izo wambaye ngutarisanze mu nkweto nk'izo wambaye ngo ntazakwigisha uko bafunga amarase yazo kugisha uko bafunga amaraso kuko ntiyatambaye uvuga ngo ntubuzi ngo urafunga mu ruhe rugero ku buryo utari bugende ngo zikubabaze zikurye turi rero icyo nshaka kuvuga hano n'abari bwisange kuri paji imwe niyo nari ndiho bakumva bijya gusa n'ibyabo nabo simbabwiye ngo nimusenye ntibumve ngo ndababwiye ngo nimusenye ntibumve ngo ndababwiye ngo nimwihambure buriya urugo uragerageza nababwiye ko njyewe naragerageje mu gihe cy'imyaka itanu niyo mpamvu mbyita ngo narihambiriye mu gihe cy'imyaka itanu ihambire ugerageze urwane usenge imana kuko buriya akenshi ingo zisenywa na satani sibyo satani ni usenya urugo impamvu arusenya urugo rwahereye muri edeni ni umushinga imana yakoze mu buryo bwiza bufite umumaro kuko umuryango ni mugari satani ntabwo yigeze yishimira umuryango niyo mpamvu iminsi yose arwanya umuryango niyo mpamvu n'abantu bagombye gupfukama bagasengera umuryango cyane nta nubwo rwasenyuka dakoro ndemeranwa nawe nicyo ndi kuvuga hano muri iyo myaka itanu namaze nanjye ntabwo nari nicaye ndimo njye ibijumba n'ibishyimbo gira gutyo gusa naragerageje urumva narihambira ariko nkagerageza rero nimvuga ibi ntihagire umugore wumva ko hari akantu kamugoye mu rugo ngo ahite yumva ko yakuririraho agasenya cyangwa umugabo wakumva ko hari akantu kamugoye mu rugo akakuriraho agasenya urugo oya ibi si byo nshatse kuvuga si nabyo ndimo nigisha abantu ndimo ndavuga ngo muri icyo gihe cyo kwihambira ugerageza ariko ubona ko ibintu wihambiriyemo bitari bugucisha umutwe ubona ko ibintu wihambiriyemo bitari mbese bitari bukwambura ubuzima kuko hari ibintu ubona ukabona ushobora kubitakariza ushobora kubitakarizamo ubuzima rero uzagerageze usenge imana kuko buriya imana uyisenze ukayisaba ati imana nyubakira imana irakubakira pe irakubakira rero ntihagire unyumva nabi kuba narihambuye niko nabyumvaga ntihagire ubimpora ntihagire n'ubinziza nta n'undi mbibwiye ngo yihambure kereka we uko ari burebe akabona muri za parametere namubwiye buriya iyo ubona ahantu ufite bishoboka ko wahagwa aho hantu rwose aho ndagushyigikiye uzahave kuko nta mpamvu yuko wihereza umuntu ngo akwice aka kanya umuntu wumvishe ibyo uvuze ahise yibaza ati se uriya wamaze imyaka itanu akihambura nk'uko abivuga ni ikihe kintu yahuye nacyo gishobora gutuma muri iyo myaka itanu ananiwe murakoze cyane mu kiganiro cyabanje nubwo ntagikoranye namwe ariko ngira ngo hari benshi bakibonye babonye hari impamvu nyinshi navuze ntabwo rero ndi bwime ninda n'ubu ndabisubiramo hari byinshi ntari buvuge kuri kamera kuko
kuri je byaka kanya ubu nta kintu na kimwe ntavuga cyambaye kuko ibyinshi bibi byambaye kandi ntabwo ntewe ipfunwe no kuba nabivuga ariko kuba ntacyo bintwaye ntabwo bisobanura ko uwo twabanaga we ntacyo byamutwara nubwo ntakiri kumwe nawe ariko nta burenganzira afite bwo kuba namukomeretsa cyangwa bwo kuba hari amakuru nashyira hanze yamukomeretsa muranyihanganira rero ntabwo ndi bubishyire hanze ariko ku kigaragara cyatumye nihambura nuko nabonaga ko ubuzima bwanjye nta mutekano bufite nkuko nabivuze haraho navuze ko mu kiganiro natanze cya mbere haraho navuze ko yize nyuma yo kuhava nkamuhunga nkajya kwibana yize nsanga aho nabaga aramfata urumva twe tugiranye aka kantu ko gutongana gato yaraje ngo aje gutwara abana kuko abana bo nari narabatwaye narabajyanye bikomozeho buriya mbibwira abagore biragayitse kureka urugo ntabwo ndi byite ngo gusenya urugo kumba numva ari mvugo ikarishye reka mvuge ko kureka urugo cyangwa se gutandukana n'uwo mwashakanye biragayitse gutandukana n'uwo mwashakanye ugasiga abana ugasiga abana bawe buriya impuhwe z'abana zimenywa n'umugore umugabo pe simvuze ko batagira impuhwe ariko bafite byinshi bituma bahuga bitatuma babona uwo mwanya w'abana ni iki kandi nabo baramubyaye aya baramubyaye ariko nuko turemye nyine none se kuba umutwaye uri nyina wese nta mushaka aramushaka ariko kuba umutwaye nabyo ntabwo bimwambura uburenganzira bwo kutamumuha nka se no mu mategeko urabizi ko bigena ko ugomba kubana kuba kureka umwana akagira uburenganzira ku babyeyi bose abaraje ragusanze ahuri n'umwana n'abana pana umwana umwe babiri n'umwana tugirana ikibazo ubwo erega ubwo arafasha aranigagura baba barakuniza baba baraniza nta kuwa kajwi ubwo ko ndeba ufite udutege duke nk'utwange wabigenje ute nirwanyeho nanjye ariko bya biraho ariko ndaneshwa umukozi niwe wagize ubwoba babona ibiri kujya mbere ko yaramfashe presque 30 minutes yamfashe gutya mu ijosi bigera igihe noneho umukozi ko yari ari hanze yumva noneho ryajwi to nazamukanye ntaka ritangiye kugabanuka urumva byasaga warupfuye yahise yiruka ajya gutabaza undi nimba yaravuze ati ko biri kose ararekura ariko ijosi ryari ryaje nk'ibisebe ryuzuyeho ibisebe ariko ikintu cyantangaje mu nyuma ni uko yavuze yabwiye abantu ngo nibyo nigize ngo nibyo nikoze ngo nikataguye ngo kugira ngo mufungishe ibiragayitse nawe reka mbimugayire by'aka kanya mpise ngira amatsiko ndibaza ese niba umuntu yamaze kujya muri ghetto ye atakiri kumwe n'uwo babana noneho akaba amusanze aho araramunize hari ubwo cyagiye bakiri kumwe byari bimeze bite icyo ni ikintu ntari buvugeho nabwo nabivuze ko ntari bwinjire mu bintu byinshi cyane kuko birashoboka ko we bishobora kumwicira reputation yahakora cyangwa iki kuko buriya simbikunda kujya imbere ya kamera nkashyira ibintu hanze cyane gusa ariko akantu gato nabwo navugaho hari igihe yigize anyuza hipasi ku mubiri pasi ndimo ubu ufite igisebe cy'ipasi katubwire ngo pole sanakoze nari ndimo ntera ipasi ntabwo sinzi nimba yarabikoze intentionally cyangwa yarabikoze ariko navuga ko ari intentionally kuko ipasi ubuzi ko ishyushye kutuyinyuzaho umuntu turagirana akantu ko gutongana gacamo ushaka ko n'umugore w'umutima kuko kumva umuntu yanyujije ipasi ati turagirana akantu gato gutonga ngende mva byabaye ahubwo byabaye saga za hatari
ngiye kuvuga ngo ndi umugore w'umutima nawe ngiye kwirata ibyubahiro baza ipasi y'umuriro akaba kano gato ay byabasaga impamvu nkise gato nuko hari uwo nshobora kubibwira hari uwo nshobora kubivuga gutyo nshobora kubidramatiza noneho hari uwo bakubise urushyi urushyi kumukubita urushyi gushya gusa kavuga ati ndapfuye we ati noneho kabaye reka mbyite mbyoroshye kuko nimba hari n'uwo bakubise urushyi ntadohoke ngo avuge ngo ahita asenya gutyo gusa buriya umuntu gusa ikintu nabwira abantu umuntu afata umwanzuro wo kujya gusenya donc wo kureka urugo ari uko yagerageje ari uko abona nta yandi mahitamo uratubwiye ngo mu myaka itanu nibwo abashije kwireka kuva mu rushako ubwo se ibyo bintu bingana bityo umuntu ashobora gutangira guhura nabyo mu gihe kingana iki buriya iyo satani yakuziye adashaka ko wubaka kuko ndakomeza kubivuga ko ari satani kuko hari igihe ubona umuntu akora ibintu ukavuga se uyu ni we cyangwa bampinduriye ukabona si we ukabona ameze nk'arizesha usibye ko hari n'ababa bateye gutyo afite uwo mutima w'ubugome afite uwo mutima wo kubabaza uwo bashakanye no kumugirira nabi ariko igihe cyo nta gihe kigenwa gutangira kunanizwa mu rushako nta gihe kigenwa gutangira kubura amahirwe mu rushako ku munsi wa mbere ushobora no kubura ayo mahirwe bishobora gutangira umunsi utekereza ngo ndibohoye ni igiki cyatumye kiruta ibindi bituma wibohora impamvu ya mbere yatumye nibohora ndatanga impamvu imwe gusa kandi nziza hari nyinshi mbi arizo navuze ko ntari bwinjire mu ngo mbisesengure mbime n'umuceri hasi kuko nk'uko nabivuze by'aka kanya gihe ntacyo bintwaye kuba nashyira ibintu hanze nkabivuga byose nta kintu bintwaye nta n'ikibazo binteye ariko bishobora we kumugiraho ingaruka cyangwa se bikamubangamira rero ntabwo ndi bumubangamire kubera ko gihe ntacyo bintwaye iyo mpamvu nawe ndayirebaho ariko impamvu ya mbere yatumye nibohora nk'uko nabivuze ndavuga imwe ni impamvu y'uko nashakaga ejo hanjye heza ejo heza fitire yanjye nziza kuko nabonaga ibyo ndimo nta fitire ibirimo nta ejo heza hari harimo oke reka mvugeho gato uri kumprovoka cyane ugatuma mbyinjiramo iyo mvuze ngo nta fitire nziza yari iriho icya mbere nari ndi mu rugo rutari urw'isezerano mu mategeko babyita ko ari uburaya si byo twakoze ubukwe ariko dukora ubukwe butarimo ubukwe bw'isezerano mutagiye mu murenge yego urwo rero urwo rugo iyo urugezemo ukabona icya mbere ntabwo wubashywe icya kabiri nta gaciro baguha icya gatatu n'ibintu byose ubona n'ubundi ubuzima wabagamo ukibana nibwo ukibamo urimenya kuri buri kimwe biba bisobanura ko nta fitire ufite ahubwo bikomeza kugustakinga mu mutwe bigatuma udatekereza byagutse ahangaha numva yenda umuntu ashobora kuba abana n'undi yenda bataraciye muri izo nzira z'amategeko bakabyarana ariko nkumva ko bigenda biza step by step mu mibanire y'abantu bya bintu byose bashobora kuzabigeraho nicyo cyatumye urambirwa kare aha ikintu cyatumye ndambirwa kare urimo gutuma mvuga ngiye kuvuga ibintu bitari aya nyine abatwumva baba bafite amatsiko kuko ntabwo kuba umuntu ataragiye gusezerana mu murenge bishobora gutuma ubyuka ngo ufate decision yo gusenya urugo kuko umugabo n'umugore uko babana umunsi ku munsi hari bariyeri ziba zishobora kuba zaratumye badahita bajya mu mategeko ngo basezerane ariko ejo habo hazaza bashobora kujya muri ya mategeko cyane kuko umuntu ntabyara akeneye ko umwana nawe aba sefu hagati y'ababyeyi bombi ntabwo rero uyu munsi abatwumva bashobora guhita babyuka ngo bagende bajye kuvuga ngo tuvuye mu bwoko tutasezeranye ni iyihe mpamvu wowe utabashe kwihangana ngo ejo hawe yenda muzajya mu mategeko musezerane imyaka itanu ntabwo ari uyu munsi n'ejo
kuvuga ngo turi uyu munsi ejo harageze imyaka 5 urayumva ukuntu ingana muri iyo myaka 5 rero I was trying nari ndimo ngerageza kandi kugerageza uburimo wihangana impamvu ya mbere nta na rimwe nigize mpabwa amahirwe yo kugerageza kugira uruhare mu iterambere ry'urugo impamvu ya kabiri niterambere ry'urugo lindi navuga ko bagerageza guharanira jyewe nta mahirwe ndi guhabwa yo kubigiramo uruhare naryo ntiryangeragaho icyo nshaka kuvuga nuko narabyikoreraga byose hanze aha ngaha hari nyine ukuntu umuntu aba ari umukobwa ari mu buzima bwe bw'imenya n'undi imenya ejo yashaka umugabo bahura agati kavuti wi ibyo nakoraga n'iby'umuganda yakoraga tubihurije hamwe noneho rero akayegiye umuntu arwinjiyemo agasanga umuntu aracyarimo kwimenya mu buryo bubwa wa mushahara wawe nuwanjye n'undi mbese ugasanga nta terambere bahuriyeho aho ntiyaba ari cyo urimo gushaka kutubwira ntitumenye ibyo ari byo Brigitte agiye gutuma mena umuceri hasi kandi nibyo ndi kugerageza gukwepa tuba tugomba gukura abantu mu rujijo kugira ngo bubake ibikomere kandi bashyireho inzitiro ku ngo zabo kugira ngo satani atinjiramo exactly ok njyewe rero reka mbivuge mbivunaguye meze nk'ubica mu migani ntabwo ndi nabivuze sindi bwinjire mu mabanga y'urugo rwarasenyutse yego ariko sindi bwinjire mu mabanga yarwo kuko gye by'aka kanya ntacyo bintwaye kubyinjiramo nkanabivuga ariko ku rundi ruhande rwose sinzi uko bimeze bishobora kumukomeretsa bishobora kumubabaza bishobora kumutera ipfunwe ntabwo ndi bubivugeho ntabwo ndi kuko biri kose ntabwo ari kivumiye ku buryo ndi bujye kumuvuga nabi ngo musebye ariko ishusho ituma iri buhereza abantu reka mbivuge mu ijambo rimwe ishusho iri buhereza abantu yuko impamvu yatumye ndambirwa nuko byaka kanya nuko n'uruhare rw'abana nagiranye nawe nta kintu arukoraho ntabwo abafasha ubwo rero bisobanura ngo byari bimeze nk'uko na mbere byari bimeze nk'uko na mbere icyo nshaka kuvuga hano rero ni uko iyo uri mu bintu uziritse ku giti kimwe tuvuge uziritse kuri iki giti uraziritse kuri iki giti uraguma ahangaha uramenya ubu bwatsi ko bwameze ahangaha ari ubu ntabwo uri bumenye inyuma kiriya gipangu ubwatsi buri uko busa ngo uvuge ngo nahura ryaho mbese ukomeza gutekereza ibintu biri aho hafi icyo nshaka kuvuga abantu baracyumva kuba naravuye muri urwo rugo nkarusohokamo nkagenda nameze nk'umuntu uri muri box uri mu ka box gafungiraniyemo ibitekerezo byanjye byahoragaho kandi nabwo nkabona mbayeho ubuzima bubi buta nk'uko nabivuze iyo uri umudamu ukabasha kwigurira imyambaro ukabasha kwihahira kwiyambika oya reka ibyo ntitubigemo ntabwo ariko byagenze ntabwo nihahiye aho naba ngiye kumubeshyera ariko ok reka mbivuge uko byabagenze kuko abantu bashobora kugira ngo yenda hari inkuru ndimo mpimba cyangwa ndimo ndagerageza ku jyewe urugo nari ndimo dore uko rwari ruteye from day one nkigera muri urwo rugo of course hari imiryango bamwe batankunze mu muryango ashatse uyu kubera icyo ashatse uyu atashatse uriya ibyo byaravuzwe barabizi uru niwo rugamba rero rwatangiriye ngira abantu mbana nabo benshi barenze ubushobozi bw'imitekerereze yanjye kuko nari nkiri umwana noneho hatangira kuzamo ingeso z'umugabo gutangira kumva amabwire niba ari bene wabo niba ari iki bakagira ndibuka hari igihe abantu banzi niba muri urwo rugo baranyomoza baranzi ibiro napima kuko byanganaga nari mfite
bijine mvaga ntashaka kwinjira muri ibi bintu nari mfite umubyeyi twabanaga navuga ko yari mabukwe ko yari nyirasenge w'umugabo wanjye twarabanaga umugabo wanjye rero atangiye kujya jya mu bindi bintu byo kujya mu bandi bakobwa ibiki no kumva ibyo amubwiye sinzi ibyo nimba ari byamubwiraga kuko ndabizi ko yabivugaga sindi bubimushinje ariko yarazaga aho kugira ibazo umugore mu rugo aho kugira ngo ujye inama n'umugore wawe ukajya kujya inama na n'umubyeyi wawe yaratahaga avuye mu kazi akaza atanye nk'amata cyangwa utundi tuntu agahita hitira mu cyumba cy'umubyeyi we akaba ari habijyana azi ko nari ntwite n'abantu nababariye cyane komera it's okay it's okay ntabwo oya iyo umuntu avuga igikomere no kurira yarira ntabwo nyashaka niyo mpamvu nakomeje kubi gukira k'umuntu ni ukuvuga gusa ibisenya ntabwo natwe tujya twifuza ko abantu bose bashaka kumva ibanga ry'imbere ariko ibikiza umutima kuvuga ntacyo babitwaye ntabwo mbikunda kujya gushyira ibintu hanze cyane ariko urabisesenguye unsunikira kubyinjiramo ikintu cyambabaje aho nari ntwite naniwe pe ntwite umwana wa kabiri urugo n'abagamo rwabagamo abantu benshi benshi b'umuryango cyane cyane ku muryango ku ruhande rw'umuryango we ugasanga rimwe na rimwe na ntabwo ibi twabashije kugerageza gutegura ibi ibyo kurya navuga ko bikwiriye kubera umubare mwinshi w'abantu tugategura uko tubibonye ariko kubera ko njyewe nari ntwite bikananira ahumva umuntu utwite ntabwo arya ibintu byose hari n'ibintu bimunanira bitari by'uko uba ubyigize ahubwo biri uko ari uko yenda umubiri guhitiyemo cyangwa ubuzima buguhitiyemo akabizana akabicishaho akabijyana mu cyumba akabishyira mama we reka mbyite ko ari mama we nkarara ntariye ntanabimenye no kuba uranyemukiye gutuma mvuga kuri ibi bintu ntabwo narinzi aho bihera n'aho birangirira ariko urandenganya rose nari namuhakaniye mubwira ko ntari bubivugeho urumva ntanabimenye ko ntabe yanakurikirana ngo amenye ese umeze ute ubuzima bwawe bumeze gute ni iki ibyo yenda ntacyo byari bitwaye kuko nashoboraga kuba nakwitoza nkiga kurya ibyo bihari nta nicyo binatwaye yenda ubwo nibyo byari kuba byabonetse ariko ibyaje kumbabaza cyane nahise ntangira kubona ko ari akagambane bari kunkorera nshaka no kubwira abantu ngo nujya kubaka urugo rwawe kuramo imiryango egeza imiryango ku ruhande shyira kure muri mwebwe babiri ni mwe mwahisemo kubana iyo miryango nayo ifite aho iba
nigumi yiba nimba ari kwifashiriza iyo kurama imiryango ikintu cyambabaje mbona ko ari akagambane yatangiye kujya aza agahereza amafaranga uwo mubyeyi twabanaga akaba ari wabitse amafaranga uwo mubyeyi akaba ari wungenera amafaranga yo gukoresha mu rugo mu rugo rwawe urumva ni n'ibintu bita yenda bo yari mukuru n'umubyeyi ntacyo nta n'ikintu byari binantwe naranabyemeye ndanabyakira nta nubwo biri no mu bintu byatumye mva mu rugo uko byarabaye ndanabyakira mbana nabyo muri kwa kugerageza mbana nabyo kugeza igihe umubyeyi yarasubiriye aho yabaga ko twabanye imyaka ibiri kugeza igihe umubyeyi yongeye arita yarasubiriye aho yabaga ntabwo ari byo ntabwo navuga ko ari wadutandukanyije ariko akona ko nari ngiye kukavuga ko kambabaje kandi burya iyo ikintu iyo bigeze kumbarutse iyo ikintu gigiye gutuma ikintu kiba wibuka utuntu twose twabaye akajya mubitsa amafaranga akaba ari wungenera ibaze mu rugo rwawe ubamo bakakugenera amafaranga byitwa mu rugo rwo uvuga umeze nk'umukozi wo mu rugo uri umukozi wo mu rugo edaheri umukozi wo mu rugo reka mbari ko mbyita kuko urugo rwawe yego ni umubyeyi ni na mukuru aba muri urwo rugo ariko igihe hari urwawe ni we mukuru mu rugo ni umubyeyi mubaye nk'umubyeyi ariko nta wundi muntu uri hejuru ni we responsable wo gufata inshingano no gufata ibyemezo bibera muri urwo rugo haza kuza none y'ikindi gihe urumva na jyewe nashakanye nawe narakoraga bigera igihe kazi ndakareka ntabwo navuga ko nakaretse urumva nigaga muri kaminuza nanakora niga amanywa nkora amanywa hazamo gutwita urumva n'inshingano zitari zoroshye kwiga amanywa gukora amanywa ugatwita n'iki ibintu bitari byoroshye bigera igihe akazi ndagahagarika ngera mu rugo njya gushaka gutekereza uburyo kibundi na ikindi nakora cyamfasilita muri ubwo buryo ndi kubaho urumva byari bigoye noneho nza kugira umuntu i Kigali arambwira ngo uzaze duhure turebe uburyo ki twabiganiraho akazi tungushakira akazi icyo genda bimubwira ni nawe wanzanye Kigali ugaratwara ni nawe wanzanye Kigali gusubirayo rero urumva byabaye imbogamizi yo gusubira nayo nawe bituma agenda wenyine ndamubwira nti ndatega nisubiza urumva nari nyiganira n'umuntu ntabwo umuntu tumubwira ngo mwisaba mu minota 33 mukiri kuganira ni ndataha nisubizayo ngeze mu rugo ikintu cyanyeretse ko ibintu byose nakagambane kari kunkorerwa k'imiryango n'ibiki nageze mu rugo bandaza hanze banga kumfungurira bandaza hanze iyo nzu yari irimo uwo mubyeyi harimo uwo mugabo harimo umwana muto nonsaga w'amezi nari nyonsa umwana urarukubiri n'umwana ndarukubiri n'umwana ni pahise yabamo n'intanduke ni intandaro impamvu yo guhita mukura ku ibere yarakiri umwana urumva umwana mbambwiye ngo biraziririza sibyo naraye hanze ku ibaraza ry'umuryango burira buraki uri hanze ndi hanze mu rukerera nko mu masaha 8 nibwo bafunguye ariko nabwo ngira ubwoba bwo kurara ku gitanda afite umuntu wandaje hanze ntanagiriye n'impuhwe n'uyu mwana ntabwo uyu muntu ari bunyice ndara hasi kuri tapi ndarase ko ndara ijisho ridasinziriye ntabwo navuga ngo ni ukurara naryamye hasi by'akanya gato urumva mu masaha 8 saa 9 ntabwo wavuga ngo uraryamye bandaje hasi hanze
utwo n'utuntu duto ndi bubabwire nta bibindi ndi bubyinjiremo ntubigemo abantu bari gukomeza kubona mbikwepa bakavuga ati uyu mugore ari kubeshya niwe mubi yanani urugo ari gukwepa kubivuga kubera iki ariko yenda biranashoboka ko nanjye haraho nabaye mubi nabara sinjya mbasha kwigira mwiza sinjya mbasha kwigira mwiza yenda haraho nabaye mubi ariko nimba haraho nabaye mubi imana ibimbabarire nawe azabimbabarire nabishaka ariko icyo navuga cyo nuko aho nabaye mubi narananijwe nahabaye mubi kuko bananije njyewe nashatse ndi umwana muto de 21 imyaka 21 nari mfite gahunda yo kubaka uriya mugabo yarahombye Biji yarahombye n'ukuri si ukwitaka ibyubahiro no kugira gute ariko uriya mugabo yarahombye iyo ushatse umugore w'umwana nk'uko kandi ukabona afite intention yo kubaka ntumufatirane ntumusigasire ntumuhe urukundo ashaka ntumwereke ntumwiteho ntumwubahe yahinduye intekerezo zihinduye kandi si nkubeshye Biji afata umwanzuro awufashe cyane ko aba yaje yagukunze cyane nta n'ikintu yarebye njyewe naramwikundiye njyewe mukunze ndanamumubwira ko mukunda niwe wisabira urukundo ko nagashye ubwo wisabira urukundo bati nisabiye urukundo bavuga uti ndagukunda ubwo yaza ahubwo ati jye singukunda ariko ubigira ute ntabwo yambwiye ngo sinkukunda ahubwo yarambwiye ngo mfite undi dukundana uwo munsi yambereye imfura ambwira ko afite undi bakundana ubwo ntiyaba ari byo byakurikiye urushako rwanyu ugahuramo n'ibyo byose kubera ko aramwisabira urukundo niko mbitekereza kugeza n'uyu munsi niko mbitekereza ko hari ubanza njyewe nakunze sinkundwe niko urasinakunze sinakundwa uwo munsi rero urara ku gatapi uwo munsi bakwinjiza saa munani urara ku gatapi bucya wahinduye ibindi bitekerezo bwakeye uwo ni wo munsi ka gatambaro navuze mu kiganiro cyashize kari kamfutse ku maso katakaye kavuyeho uwo munsi agatambaro kari kamfutse ku maso karatakaye wibuka n'ibindi byose nyuma yaho ndakomeza ndizirika nariziritse warayihanzuraga muriziririka nariziritse ntibugira ngo nibwo navuye mu rugo se ntangize ngo bwacyugiye yego kigali niziritse indi myaka nk'ibiri uri intwari narongeye ndizirika ndavuga noneho rero ndatekereza ndavuga nti buriya ni rimwe na rimwe buriya umugabo hari igihe ataguha agaciro cyangwa akaba yakwanga cyangwa akaba yabona ko nta n'icyo umaze kandi koko burya nibyo kuhora ugaburira umuntu yicaye nari mfite akazi urumva twashakanye mfite akazi karahagarara natangiye gutekereza ko hari bishobora kuba ari impamvu yuko ashobora kuba atarimo ampa agaciro ari impamvu ko ntacyo umaze ndi useless cyane ntangira gutekereza kugira icyo mara mbaza rero ngo byagenze gute mu kiganiro cyashize nakoranye na Rose navuze uburyo kinigeze kwikorera saving nkoresheje akabido nkagakata naragakase ahantu ho gushyira ndagafunze umunwa n'akabido nkagataho nshyira uduceri n'iki uduceri naba mfite inoti nkaho umpaye amafaranga nkagenda ngashyiramo nkasevinga haraho nigeze gukuramo 70,000 na arabizi nayamenye ku gitanda ndabimwereka icyo gihe bari bamuhagaritse ku kazi iyo nkuru na bene wabo babaga iwanjye genda bashobora kutagira uwo mutima wo kubivuguruza ariko ufite umutima ukomeye wo kubivuguruza azabivuguruze nayashyize hasi ndayamwereka kuko urumva nta yandi mahitamo yarasigaye yari yirukanwe ku kazi nta kindi gisigaye ndangije amafaranga ikintu naravuze nta mafaranga akazi karahagaze nitujya kuyarya arashira kandi n'abandi ari buturuke nagiye mu mujyi wa Butare baranze abantu benshi bankurikiye kuri iki kiganiro muri komantere nyaboneka ndakwinginze mugaragaze iyi muvuge kuri iki kintu ngiye kuvuga naragiye mfata akantu k'agakiyosike gato cyane
ntabwo nari nitaye ko ndu umugore ukiri umuto umujene ukikenewe kurebwa n'abagabo ntabwo nari nitaye ko nari narize za kaminuza nari naminuje ntabwo nari naritaye ko ibyo byose sinabyitayeho narage nshakaga kioske gato imbere y'isoko ry'ingenzi ibutare aha hano yishyuraga 10,000 makodesha twa banke ndangura udukweto najyaga ndambura akantu imbere y'ako gakiyoske akaje udukweto tutubodaboda ki tukweto dusanzwe muri ya 70 kugira ngo oya mu service za banke zo nazishyizemo nyurumva yo ntiyavamo byose niho natangiye gushyira utwo dukweto vuga nti ndebe ko nibura 500 byarandi 300 abari yakoreshwa ndi asigare kuko ntabwo wakucira ngo urye ibintu gutyo gusuta ntandi hantu bituruka ubu butekereze se ko bizavaye handi aragenda icyo cyo nacyo reka nyimushimire yarakoze aho hari ikintu yabikozeho byakanya gato nubwo atakomeje ngo akigikire nk'umuntu wabonaga nzanye igitekerezo kandi gishobora kuba cyamfasha ko icyo gitekerezo cyaradutunze mu gihe cy'ubushomeri bwe cyaradutunze iyo rero akomeza akanshyigikira ntiyongere ngo ampindukirane ampinduke kuko yabonye akazi arampinduka ntiyongera ntiyashyigikira ntiyabona ko igitekerezo ne nagize ari icya ngo akomeza nshyigikire genda abe yagira udufaranga ashyiramo urumva muri icyo gihe yaragiye akamafaranga kuri banke 200,000 ngaye nibyo yazanye nongeramo mbarwo nshyiramo ama serivisi ya banke ndabimushimiye Imana imuhumugisha kuba yarakoze icyo kintu buriya ni ikosa rikomeye cyane kuba wakwicara ukaba wavuga umuntu nimba namuvuze nabi simbizi ariko sinjya nifuza kumuvuga nabi ariko bikarangiza uvuze nibura akantu keza ke yakoze icyo ndakimushimiye Imana imuhumugisha yaragikoze ariko nyuma abonye akazi arampinduka buriya abagabo rero bajya bavuga ngo imyitwarire y'umugabo uyibona nta mafaranga afite uyibona iyo amaje kugira amafaranga nibwo mbona umugabo uwo ari we ngo imyitwarire y'umugore nayo ukayimenya iyo bigeze gute ngo iyo umugabo we nta mafaranga sinzi ukuntu babyita ngo imyitwarire y'umugore uyimenya iyo umugabo we nta mafaranga afite y'ubukene bwaje iyo ubukene bwaje mu rugo hanyuma imyitwarire y'umugabo uyimenya nawe afite amafaranga yabonye akazi arampinduka yarongeye nyine numva akazi iyo nungiye abona akandi kazi arampinduka ubu umuriro urongera uratangira imyaka ibiri irashira noneho kuko urumva yatakaje akazi by'igihe gito ntabwo yatakaje akazi by'igihe kirekire yatakaje akazi by'igihe gito arongera abona akandi kazi ariko ikintu cyantangaje yarampindutse bibaho arampinduka nibwo rero natangiye kuvuga ntumva rero ibi bintu ya ntabwo ibintu nishoyemo ndabona ntazabishobora ubwo nari naratangiye gukora process yo kongera kubika dufaranga nanone muri ka kadomoro ari nayo merci ari nayo nakoresheje nihambura ahantu dufite amatsiko y'ikintu cyatumye wihambura ntabwo ndi bukivuge nta kintu uburenganzira bwawe ntabwo ndi bukivuge pe nukurongera saving ntabwo ndi bukivuge gusa utwo navuze turi mu tuntu twatumye negeranyije ntekereza n'utundi ntavuze utundi ntavuze twuko oya narongeye ndatwegeranya ndatwibuka imbarutso yatumye nihambura mva muri urwo rugo ntari buvuge kuko iyo nibanga rikomeye cyane ntari buvugire kuri kamera urumva muri izo mpamvu n'utundi tuntu natwo tubi twambabaje natwo twaje twiyongera tugatuma natwo mbona ko bitarimo nkabivamo harimo ingeso mbi z'ubusambanyi n'ubuhehesi yajyaga akora ako kantu kuko hari igihe nigize kumufatana amamesaje arimo apanga ubukwe n'undi mukobwa
uri mu rugo icyo kintu ndumva ntare kivuze ku kigano cya mbere sibyo uri mu rugo umugabo uri umugore mu rugo wabyaye kabiri umugabo apanga ubukwe n'undi mukobwa ariko ibi bintu uko bisigaye byeze nta kintu yigize abivugaho nabimubajijeho nta kintu yigize abivugaho ariko message narazifashe banasubizanya bapanga ubukwe ubwo wifashe ute muri icyo gihe wumvaga bapanga ubukwe nacitse umugongo nacitse umugongo njya mu cyumba ndarira buri abagabo bafite ukuntu ari indyarya si bose ntibantera amabuye simbizi nimba ari bose buriya umuntu buri muntu afite uko ateye sibyo reka mvuge ko yari indyarya yaraje arandi mangatanya we anyumvisha ukuntu ibyo bintu nabonye atari atari byo atari byo kandi nawe urabyemera ndabyemera nari urumva nari kwihambira ariko kwihambira nyaboneka tubyumve kimwe ntabwo ntegetse ngo tubyumve abyumve nk'uko mbyumva ariko kwihambira kuzagukomeretsa umutima mbisubiremo kwihambira kuzagucisha umutwe kwihambira kuzakwangiriza ahazaza uko kwihambira ntabwo nkwemera ntabwo nkwemera ndabyemera mbyemeye nyuma finally noneho nkajya mwumva kuri telefone bavugana bavugana kuri telefone babipanga ureke za message none nabonye hari n'abantu bene wabo bamakanye izo message narazikoreye screenshot nimba ntabwo nakoze screenshot naraziyoherereje ibigano byose bagiranye byose byari muri telefone narabyiyoherereje ibi bintu nabyeretse abantu barenze batanu ndi kugerageza kugira ngo batwunge agire icyo abivugaho byanga aratsimbaraye ngo kugira ikintu abivugaho buke utanya no kujya ubyumva kuri telefone babivugana afite ukuntu yatahaga akaza akajya inyuma y'idirishya imbara bikoraga abishaka kugira ngo mbyumve kuko kame mushaka kuvuga ibintu nk'ibyo wabivugira iyuri sibyo cyangwa wiciye mu modoka yego cyangwa ntu ushaka kubihisha umugore wawe wabikorera iyo ngiyo njyewe ntekereza ko yabikoraga abishaka akavuga ati akantu kanze kuva hano reka nze nkababaze reka mbikore intentionally nkababaze kababare kijyana ibaze kuza inyuma y'idirishya ugatangira kuvugira kuri telefone byashambururara kandi yarabanzaga agakomanga urumva akankumbanya kugira ngo mbanze nkanguke nimba nanasinzire mbanze nkanguke ibyo avuga mbyumve ibyo bintu ntabwo yabikoraga abishaka ati agatangira gupanga ubukwe mesaje abantu nazeretse bamakanye ko ibyo bintu batabibonyemo ma mesaje byabaga bigoye utwo ni utuntu rero ndi bugire ikintu nyamukuru cyatumye nizirikura ntabwo ndi bukivuge nta nicyo nzigera mvuga wapi ntacyo nzigera mvuga nubwo wamfatiraho icyuma ntacyo nzigera mvuga ibindi byo nzatuvuga utwo tundi ariko ikintu nyamukuru ubwo mba ngerageje kuvuga utwo kugira ngo abantu batabona ko yenda ari njyewe washebetse mbivamo ariko se ubwo wava mu bintu ugashebeka ukava mu bintu wishoyemo impamvu ya mbere nababwiye yuko uriya muhungu uriya mugabo ni njye wari waramukunze nanamwibwira ko mukunda naramukundaga pe byo kuvamo roho impamvu ya kabiri nshakana nawe mbikeneye mbishaka numva rwose nsubijwe ngiye mu ijuru ni iyihe mpamvu yari gutuma nongera utekereza kabiri nkasubiza ubwenge inyuma nkavuga nti noneho reka mbivemo ibintu wagiye mushaka atari agahato biva mute ubwo igitondo kimwe waje kubyuka rero wiyumvamo guhaguruka uragenda uragenda numva mfite amatsiko yo kuba umuntu yari ari mu rugo igitondo kimwe akabyuka ati njyewe ndagiye nibaza ko biba bigoye biragoye cyane biragoye cyane ariko iyo maze iminsi buriya ntabwo ikintu ukoze ari ikintu kiba kije ari igitekerezo cy'ako kanya nababwiye agatambaro karatakaye ntangiye kureba ibintu byose uko bimeze ntangira no kubona inyuma yabyo
niho natangiye gutekereza igitekerezo cyo kugenda kuko iyo uri muri box iyo uri muri envelope ifunze ntabwo ureba hanze yawe nta nubwo utekereza neza ubumeze nka intekerezo zawe zifunze turiho tugana ku musozo rero umuntu yamaze kuva muri ubwo buzima bumeze butyo yararimo muri society hands abantu bamwe bamubona nk'umuntu udashobotse abandi bakamubona ko ibyakoze bitabaho abandi bese ibintu byinshi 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 we muri society byakugendekeye bite nabaye kivume wabaye kivume nabaye kivume ariko atari ku mpamvu za societe rwose n'abantu bamvuze nabi narabababariye ko naje gusanga atari bo ni ku mpamvu z'uwo nari narashakanye nawe yaransebeje aranyandagaza ku magambo aturutse mu rurimi rwe mu kanwa ke aranyandagaza aransebya societe rero uko yamfashe byaturutse kuri we ariko ubwo nawe ndamubabariye Imana imubabarire hari ukuntu rero umuntu amara kuva mu rushako nka gutyo no mu muryango avukamo ugasanga rimwe na rimwe bamufashe nk'umuntu wananiwe urugo ntagira agaciro wagira nama ki abantu baba bameze gutyo bishobora kuba bitarakubayeho wowe cyangwa se byanakubayeho ariko se wagira nama ki abantu babona umuntu yenda hari ubuzima avuyemo bumunaniye ariko bakamufata nk'umuntu utarushobotse reka mvuge kuri iki kintu kijya kikunda no kumbabaza cyane abanyarwanda hari ikibazo nshaka kubibariza kubera iki iteka mwumva ko umugore ariwe kivume ariwe wananiranye kubera iki wumva ko umugore ariwe udashobotse kubera iki iteka abantu sosiyete nyarwanda ibyo bine ibihirikira ku mugore birangira byose bihirikiye ku mugore ntabwo umugore ariwe wahitiwemo waremewe kuruha icyo ni kimwe reka nkureho n'urwo rujijo ubwo mba mpise mbirakariramo kuko ari igihe ibyo bintu biba nkumva ndarakaye umugore ntabwo ariwe waremewe kuruha ngo yumve ngo azapfurupfurubi azapfurwanya munyagwa mu rugo apyinagaza ngo kugira ngo sosiyete itambona gutyo come on mbere y'uko ujya muri urwo rugo wari usanzwe ubaho mbere y'uko ujya muri urwo rugo hari uwo wariwe ari na wuri w'ubwo nta mpamvu n'imwe nta muntu n'umwe ufite uburenganzira bwo kuba yacira umuntu urubanza ngo yavuye mu rugo hari abo njya mbona banga no kubashyingiranya ntabwo byemerwa bakanga kubashyingira kwa Kongo yabaye mu divorce jene n'imyumvire mibi izo ni inama rero yarimo kubaha ariko noneho turiho tugera ku musozo w'iki kiganiro turashishikariza abantu kubaka ingo mu mahoro turashishikariza abantu kurinda ingo zabo turashishikariza abantu gufata ingo zabo ngo bazishyire mu biganza by'Uwiteka kandi bazisengere cyane cyane ariko nubona n'uwo byananiye nagira ngo kujya umuteriwe kuko uwo musozi ntabwo urawugeraho ntabwo urawuzamuka umuntu wese yifuza kubaka kubaka ni byiza kugira umuryango ni byiza cyane ndetse rero ni ukuvuga ngo nubona mwene so byamunaniye jya wicecekera wo kumutera ibuye wo kugira ibyo urenzaho kubera ko ntabwo uzi uko byagenze ntabwo uzi uko byaje ariko twongere twinginge imiryango ibi bintu biraharaye ukumva umuntu afite umugore arimo gutereta undi ngo bakore ubukwe yemwe mwakabyaramwe ibi bintu ni ibiki ibyo bintu ntabwo ari byo tumaze kujya tubona abo bantu kuva umuntu yakoze ubukwe kandi yasize umugore mu nzu ibyo bintu ko ari agahomamunwa nimureke twongere tugaruke ku isoko yo gukunda abagore bacu gukunda abagabo bacu kugira ngo twubake ingo ziri ku rufatiro abana bacu tubyariramo ejo bazagire aheza hazaza reka tukwihanganishe ijambo ry'Imana ravuga ngo tukiri mu isi dufashe igihe mu ntambara izo ni intambara watambutse wanyuzemo kandi tukubwire ngo igikomere gikira kuko umuntu yavuze urakoze kubashe kugira ibyo usohora ibintu ntabwo bisohokera rimwe bisohoka gahoro gahoro kandi uracyari mutoya
bigaragara ko ushobora no kuzongera ugashaka. Ntabwo abagabo bose bameze batyo, ni nk'uko n'abagore nabo bahemukira abagabo. Tugiye tubona abagore bakubita abagabo, babakorera ihohoterwa mu isi, niko bigenda. Najya mubwira rero ngo ejo ushobora kongera ugashaka umugabo, kuko uracyari muto, usa ntabwo ufite igitekerezo cyo kuzashaka. Nta kintu ndi bubivugeho. Ngaho ha nimero abagukurikiye kugira ngo ufite icyo yagusobanuza amaze kuvugana. Murakoze cyane. Hari umuntu ushaka kumva akavuga ati bimeze bite, bo akaba yanangisha inama. Rega sindi umukecuru wo kugishwa inama. Umuntu agira abandi, ariko ntabwo umuntu ajya inama kubera yuko akuze cyane. Ajya inama kubera ko hari uko aba yarabonye isi, nuko aba yarabonye ibintu. Hari akantu rero nshobora kukunguraho inama cyangwa se nkaba nagira. Nimero yanjye ni 0788 35 96 91. Ubwo ku bantu bo ku yindi migabane mwongeraho Prise de sa 50 kode y'igihugu cyacu cy'u Rwanda. Reka rero yadusabye ko ari budusengere aka kanya tukaguhe udusabire umugisha. Murakoze cyane. Nkunda kubaha Imana kuko kuyiragiza mu byo nkora, naba ntangiye naba cyangwa nshoje, kuko ibihe ndimo n'iby'ineza y'Imana. N'iby'ineza y'Imana rero nsigaye numva ntagishaka kuva imbere ya public ntavuze ineza yayo cyangwa se ntayishimiye, kuko nabyo nabuhamya, ariko narabutanze mu kiganiro kindi nakoranye n'indi cy'uburyo kinabaye mu gicu cy'imyuka mibi ariko Imana iza kungirira neza. Katwubahe Imana, dusenge. Ku izina ry'Imana nyirimpuhwe nyirimbabazi, ndagushimiye ko wongeye kumpa aya mahirwe yo kuza imbere ya kamera nkagira icyo nganiriza sosiyete nyarwanda ndetse n'abandi bashobora kumva ibyo mvuga. Ndagushimiye Data ko ibi ntabwo ari jye, ahubwo ni wowe wabikoze. Izina ryawe nirihabwe icyubahiro. Ndakwinginze ngo uhe umugisha aba banyamakuru, nanjye umpe umugisha, n'ababyumva ibyo twavuze ubahe umugisha, n'ababangamiwe cyangwa se abafite ibigeragezo mu rugo rwabo ububakire. Mana ni wowe wubaka, nta wundi ushobora kugira icyo yakora wowe utagishatse. Shitana kenshi arwanya ingo, ariko ndakwinginze ngo wubake ingo z'abana bawe, kandi ubagirire neza, kandi ujye uhora kubaha gutoza kukubaha. Urakoze kuko uri Imana, urakoze kuba watweretse ineza yawe, urakoze kutatumye isi itubona, urakoze kutatumye twandagara, urakoze muri byose Data. Izina ryawe nirihabwe icyubahiro. Urakoze rero. Aho tugiye gusoza, turashoje iki kiganiro, turakwinginze kugira ngo uduherekeze dusubire iyo twavuye amahoro, uturinde muneza we n'urukundo rwawe. Ni mu izina rya Yesu Kristo mbisabye nize. Urakoze. Amen. Kubera icyo utambajije impamvu nsabye mu izina rya Yesu Kristo, ndi umusilamu. Aya ntabwo njyewe njya ngendera muri ibyo. Umuntu wese asenga uko umwuka w'Imana umuyobora. Abantu bose bafite uko babyumva mu misengere, ariko bari kubariza publike. Publike ntabwo nabijyamo. Iyo ni ikindi gice, naba ninjiye mu gice cy'amadini n'imyizerere. Reka ahubwo tubabwire ngo shalom.